Aha ubundi najyaga nkubwira, chérie, iri ahangaha. Wicaye hariya. Aba ni babyandikiye. Ariko rata, uriya musozi wa Kanyarira ni cyane. Hehera we. Mama yicaye mu kereka kumenya. Ngo gacyayi aho ngaho twe twinyweye. Kugira ngo bigeze aho ngaho kugira ngo Mama yicaye. Zana teremusi, zana teremusi. Zana teremusi. Wakabona gucana. Ujye mu cyayi hano. Ntabwo ariko yitwa nyine ni Gusa hano njyewe rero buriya kunywesha ibikombe hafi njye buriya byarananiye nyine, ni ndanywa, ariko buriya by'agateremusi buriya njyewe buriya niko kampumba mu gukora akantu k'agateremusi. Buriya rero baraduha nyine n'ibindi nyine byo kurya kuko uri kubyumva, kiraryoshye. Ubundi buragiye narakubwiye igihe cyose, narakubwiye, ntubibonye se? Nubwo tugira vuba sha, gira vuba sha, igikombe cyake umva ko bafite abashyitsi mu nda kabisa, gira vuba. Agacyayi gake. Zana n'ibishyimbo, zana n'ibishyimbo. Kubita iki cyakura. Basi Jiribe, ntabwo turarya. Kubita icyaka. Cyakora kabisa. Kiri foto yawe. Abonye? Narakubwiye ngo ugeze gutegura. Jesu! Ako niyo ufite amerwe, ariko ako niyo ufite amerwe. Wenda ndaguha ubu. Jesus is Lord! Ubundi buriya tuba tudufoke, ngiye kurya umunsi udufoke. No. Wowe humura rwose. Ubundi nakubwiye ngo kubyimarira, ariko ngura uri kubona afite iminwa ingahe? Uba ufite iminwa itatu se ku buryo ndi kugucura? Iga wowe kuko iki cyakura. Irya wowe, irya wihurye nawe. Irya. Irya, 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 uzane ariko ibintu uzane n'ibinyaki kurya nzajya mbikora. Ibintu bisanzwe. Kiraho ngashaka ko. N'ubujejeje wowe. Wahaye. Ubundi narakubwiye no mu rugo pe uzajya untegurira agateremusi buriya niko kazajya kakunda. Urumva? Igikombe se? Igikombe se shawe. Wapi igikombe bisaba ibintu byo guhozahoza se. Ibi ntabwo umuntu yabikora. Ariko reka twizigame kuko hano tujya kujya ni kure. Umva? Sibyo? Utaha. Reka nkwereke. No, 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 no. Impamvu ariko wowe. Wishima mwicaye. Shyiramo ya mu ikote ka. Gutwara impamba ku buryo nini tugera kabisa unananuza ko bute cyakura sha. Urya wenyine ntume. Ngo nijoro aza kuba wanyura nintangira kukubaza rya gahunda ntabwo ngo nashonje kujya urya kubaza uri kubona imbaraga. Icyayi kirimo. Tugende wowe. Nzi ko nta kirimo. We nakubikiye mwangaho. Ntabyo ndi. Yashyizeho amazi. Gito mu mwenda. Akorokaga ariko ntabwo tugende. Gusa nyine nakoze kuzirikana. Mbega. Rero Keve mubwire ntugahubuke. Guteze. Ntugahubuke. Gute nyine? Ikabutura igihe twamuhereye tumugunde nitumubona ni hasi hejuru. Njye nimubona ntabwo ndihangana walayi. Ni Ndi kwihangane, kuko sibyo? igihe gishize Umva. ni kinini. Oya se, oya se. Bite se? Ni sawa ni? Urashaka se kunyambura umusore wawe? Ubugize ibyago hagarara aha ngaha. Urajya hehe? Wowe ugize Nyine ejo bundi nyine nabahamagaye nyine ndababura. Nyine nabahamagaye ejo bundi ndababura. Abana. Ngomba nyine twa duceri nyine twanyu. Urumva ari wawe kuko nyine nababuze. Okay. Oya wumva se. Wowe njye ujya twaranabura. Twakiriwe rero twarabura. Twarabura. Reka nkwere. Reka nkwere. Ntabwo nirongoye ku munsi wose. Nyine uyu munsi nyine twari twasohotse nyine ngenda chelewa. Mwasohotse. Mu yacu. Mu yacu. Mwasohotse. Wowe wifashe urasohoka mu yanyu. Hari ibirenze se? Shyira hano mama. Uratwishyura cyangwa uduha aka gakoro. Mureke bavuye. Turakudira. Umva, umva ibintu ni bibiri. Vayo, vayo, vayo. Wewe jya ku ruhande mwana. Urashaka icyo urashaka. Ukuntu ibintu bimeze twarabyumvikanye tukubwira ko ugomba kutwishyura uno munsi kandi umunsi wageze amafaranga yacu. Shyira hano mama. Tansiyo mu kuwa tanu. N'ibyo urabiduha cyangwa uduha aka gakobwa. We mani fata ako gakobwa. Nabaha imyenda nawe. Agakobwa se karangiye. Gafate, gafate. Mureke nyine babwire. Muri kumva nyine. Kwanza kugira ngo Uravuga impamvu y'ubusambo. Gira vuba gira vuba. Ariko aturimo ideni korama wewe nta miyaga ihari nta miyaga nakurema ariko kuramo kuramo segera reka umusaza n'undi muntu wanyiranje kuko ndimo wanyiranje Iyo dore wabona. Nyine mbigenze gute kureba nyine bari kunyambura imyenda bo imyenda barayinyambura kandi cya gihe narakubwiye cya gihe ngo ngufashe twishyure amadeni y'abandi ururangurana none dore barwara imyenda Pamela. Undanyura heko undanyura heko bene kubwira basohoka. None se imyenda yanjye barayijyanye none se ubundi ndabigeza kandi ndagusanga mu rugo wogenda wenda gusanga mu rugo. Abandi.